Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Ni umunsi kandi mwiza wo gushima Imana, ni umunsi kandi wo ku cyumweru. Imana ishimwe. Hanyuma ni umunsi wacu w'itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu 2024. Hanyuma uyu munsi turi ku munsi wacu wa 88 wa commanding your day. Rero Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi turasoma muri Zaburi, ni Zaburi ibice 72, turasoma umurongo wa 9 n'uwa 10. Haleluya, kasomwe izina rya Yesu. Haravuga ngo ababa mu butayu bazamwunamira, abanzi be bazarigata umukungugu. Haleluya. Umurongo wa 10 akavuga ngo abami b'i Tarushishi n'abami bo ku birwa bazazana amaturo, abami b'Isheba n'abami b'i Seba bazazana ikoro. Amen. Haleluya. Aya niyo magambo dusengera mu munsi wo ku cyumweru. Birayambwiye ngo abami bo mu butayu bazamwunamira, abanzi be bazarigata umukungugu. Kamubwire, Uwiteka yategetse, Uwiteka ari ku ngoma. Yavuze ngo rero abantu cyangwa se aba mu butayu bazamwunamira. Kamubwire, ababa mu kidaturwa bazamwumva, bazamwunamira, bazamushima, bazamuramya. Haleluya. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Bibiliya yavuze ngo kandi abanzi be bazarigata umukungugu. Reka nkubwire, abanzi bawe baguramwaye, baragutwaye, bakwiriye ibishwaro, kubera ko Uwiteka ategetse, kubera ko Uwiteka haleluya ari ku ngoma. Rabaya nabazana, rekeya nabazana. Yavuze ngo abami b'i Tarushishi n'abami bo ku birwa bazazana abaturo. Haleluya. Abategetsi, abakomeye bazamwikubita imbere bamuramye yuko n'umwami wiwe, n'umwami usumba abami bose, n'umwami w'amahoro. Rabaya nabashekererere. Yavuze ngo abami b'Isheba n'abami b'i Seba bazazana ikoro, bavuga ko ari Imana igira neza. Ngaho ushimwa Jehova, ngaho ushyirwa hejuru, urabikwiriye muri uno munsi wo ku cyumweru. Haleluya. Niyo umushyire hejuru, niyo uzamurira icyubahiro, arabikwiriye. Abami baramushima, abakomeye baramushima, bamuciriye bugufi. Ngaho shyirwa hejuru umwami, urabikwiriye. Uhereye none kandi iteka ryose, reka tugushime, reka tugushime. Urabikwiriye Jehova. Nukomerwa amashyi, nutamirwe, no mu izina rya Yesu bisabye kandi tubyizeye. Amen. Uwiteka kugire neza. Uyu munsi wa ku cyumweru warinzwe. Ngaho mufukamire, ngaho mukomera amashyi, ngaho mwunamire. Nta yindi mwana, nta n'undi mwami ukwiye kunamirwa uretse we. Mu izina rya Yesu bisenze kandi tubyizeye. Amen.